imyaka ibarirwa muri 75 irashize igihugu kivutse mu kindi. Imyaka ingana ityo irihiritse iminwa y'imbundo ho ritunze ku marembo y'abaturanyi. Aho ni mu burasirazuba bwo hagati mu nkike z'igihugu cya Israel cyahoze kitwa Palestine ariko kandi ngo cyahoze ari na Israel mbere yuko kiba Palestine. Biragoye kwafungura ibitangazamakuru byo hirya no hino mu isi muri iyi minsi ngo utambuka utabonye inkuru zivuga kuri Israel na Hamas. Ibi ntabwo ari bishya, mbese abashishozi bati ntabwo ari bishya ndetse nta nubwo bizigera bihagarara burundu kuko impamvu kabitera yashyizweho kandi izwi ko ari uko bizahora. Ariko uko biri kose biraganisha ku mpinduka. Mu bushishozi bwa benshi bati ari cyo bizasiga kandi bizasiga impinduka zigaragarira buri wese. Muri iki kiganiro turagaruka ku ngingo ku yindi tuganira n'impuguke Dr. Rusa bagirishya. Kuri we ngo abashyize Israel hariya muri Palestine bari babizi ko byanze bikunze ibi nk'ibi ntaho bizajya. Hariya kindi bivuze yuko yarazi niba baratekerezaga bari bazi ko hadashobora kuba amahoro n'umunsi n'umwe. Ufashe uzanya abantu batuje kuri territoire y'abandi. Abo bandi bari bafite igihugu wanze ko bagira igihugu bari baragufite. Ibyo ari byose menya yuko abantu ntabwo uyu munsi siko bazahora. Hari abandi bavuka ibintu birahinduka ku isi, ntabwo ibintu bizahora bimeze uko uyu munsi bimeze. Donc bajya kwizitera Israel hariya muri 1948 ngira ngo sinibi basubira inyuma twarevuze amatariki. Bashyize kuri territoire ya Palestine kubera nibo bayikoronizaga. Abongereza nibo barakoronije Palestine biyotoriza bonyine bumva ko bagomba kwinstara abandi bantu bise abajuifu babashyira hariya. Bashyize mu gihugu cy'abandi cyo kiba igihugu kibaremye kiba igihugu icyo bahasanze banga ko kiba igihugu. Ariko mu by'ukuri kuri we ngo baribeshye kuko uyu munsi ibiri kubera hariya biraganisha ku mpinduka. Mu mwaka w'1948 Israel yabaye igihugu cyemewe na Loni. Palestine yahoze ari igihugu yamburwa ubwo bubasha bwo kwitwa igihugu isi y'Abarabu yose irumirwa. Imirwano muri ibyo bihe yarazamutse, Abanyepalestine bari bamaze kunyaga ubutaka bitaga ubwabo, batangira kurwanira kongera kwishyira bakizana mu butaka bwabo bari bamazeho imyaka ibihumbi. Ariko uko bazuraga gatwe bahirahira kugaba ibitero niko bakubitwaga inshuro ndetse n'ubutaka bari basigiwe Israel itangira kububaka kugeza ubwo yibitseho 77% by'ubutaka bwahoze ari ubwa Palestine. Mbasubije inyuma gatoro nubwo yemeraga Israel nk'igihugu yasigiye Abanyepalestine ubutaka bungana na 44%, hanyuma Israel ihabwa 55% by'ubutaka. Ariko uko imirwano yakomeje kuzamuka niko n'iryo janisha bagiye barinyagwa na Israel kugeza aho basigaranye 32% gusa. Loni uyu ni umuryango w'abibumbye ubwo n'ibihugu byibumbiye hamwe nibo ubu ngubu bafite ubushobozi bwo kwemeza ko igihugu ari igihugu cyangwa se nta gihugu kikirimo. Ariko kandi ntabwo bikuraho ko ari ibihugu hirya no hino mu isi bitabarizwa muri Loni kandi bifite amahoro n'iterambere. Kabone n'ubwo Loni itabifata nk'ibihugu byo, ibikorwa byabyo, imibereho yabyo n'imigirire bibikora nk'ibindi bihugu. Kwivuruguta muri uyu muryango rero Dr. Rusa we avuga yuko ari byo bitera bimwe mu bihugu guhorana ibibazo n'intugunda bya hato na hato. Kuri we ngo kutaba umunyamuryango wa Loni nibyo byiza kurusha kuyibamo. Mwenezi Swiss ni muri Loni. Cyane se reka tuvuge iwacu muri Afurika. Somaliland iri muri Loni. Banumva ikibazo muri Somaliland. Somaliland ubwo ni muri Somalia. Somalia irimo zibiri. Hari Somalia yakoronijwe n'Abayitaliye na Somalia yakoronijwe n'Abongereza imwe yitwa Somaliland indi yitwa Somali. Somaliland ni autonome ubu ngubu. Ariko kubera atari Loni yayiremye yanze kuyemera. Noneho na ni afrikane kubera ari ni afrikane nyine yari yabonye nawe yanga kuyemera. Ariko nicyo gihugu kimereye neza gifite amahoro muri Afurika. Iyo Loni rero Dr. Rusa avuga nayo imyaka igera kuri 78 irashize yicaye ku izina. Iyi myaka irashize yicaye ku bikorwa runaka bitavugwaho rumwe. Ubuhangange bwayo benshi tubwumva mu ngeri zitandukanye ariko kandi abatari bake tubigendana nk'iserere mu mitwe yacu. Dr. Rusa ati ese ubundi twebwe nk'Abanyafurika tumara iki muri Loni? Ubundi se yo itumari iki? Kuri we ngo ntacyo abona usibye gufunga abayobozi bayobora Afurika no kubahuza ku cyoba cyo ku rwego rwo hejuru. None se ubwo ubundi igihugu cyagira gutya kikikura muri Loni bigashoboka? Erega muri Loni nta uvuye munsi bakugira gute?
kuri wowe ukabona kuba muri ruri nta nyungu birimo iyi nyuzi irihe yewe muzanyereka inyungu yawe ariko twumva nk'imiryango ngiye kirananga birananga kubera iki Charles de Gaulle no mu France we ubwe yivugiye ati oni c'était marché américain marché américain sizo kuna kibwe mu Rwanda oni ni marché américain ni abanyamerika si yisi none se ubundi oni yatekejwe n'ibihugu bitatu barabyorganize uko bashaka twibwi tusa nabagiyemo ngo kubati ni muzi natwe turagenda ariko si ngombwa yituma ari yigize ubundi ni Maria Afrika ubundi kini Maria Afrika ni tribunal de la haye donc bafunga abayobozi bacu nta kindi urukiko mpuzamahanga n'amanabyaha rwirahe mu Burundi niba aricyo nuba gufunga abayobozi bacu ari byo dufitiye akamaro ubundi gituma tuyigumamo ngaho da ibyo nabyo turabimenye reka tugaruke mu burasirazuba bwo hagati ikirere ubu gikomeje kuzuramo ibyuka bituruka mu bisasu bya buri munsi imitwe ya benshi ikomeje kunyuranamo ibitekerezo biganisha ku myanzuro ishobora gufatwa na buri gihugu cyo muri kare ya gace cyangwa se turetse n'igihugu ntitwabona no kuvuga no ku mitwe runaka y'ingabo dore ko muri biriya bihugu hari imitwe irwana umuhenerezo twakuze twumva umutwe wa Hamas Hezbollah fata ndetse n'indi mitwe iyi Hezbollah yo ejo bundi umuyobozi wayo agere gutya avuga ati kandi mwabanya Isiraeli mwe murakomeza kurasa muri Gaza murakomeza ibyo bikorwa bitana ubuzima bw'abaturage muri Gaza aho bukera natwe turaza kubagabaho ibitero akimara kubivuga ubutegetsi bwa Netanyahu nabwo butimuzibeshye se maze tubasukeho umuriro mwebwe na Libani yose ariko kandi akimara kuvuga ibyo Isiraeli yahise itangira kwerekeza ibitwaro biremereye ku mipaka ibahuza na Libani ibyo bikorwa mu rwego rwo kwirinda ko Hezbollah yabagabaho ibitero abantu bati ariko Hezbollah zigutinyuka ye ni gute umutwe w'ingabo wifata ugakanga igihugu gifite igisirikare kiri mu byambere bikomeye mu isi ubwo se bo bishingikirije iki Dr. Rusa we atabavuga batyo ntabwo bazi Hezbollah bayizi bayumva ku izina gusa ko mutazi Hezbollah Hezbollah iri capable yo gutera ubwoba Isiraeli Hezbollah ifashwa na Iran ni ifite imbaraga kuva kurusha Hamas kuva kera Hezbollah ahubwo sizituma yitonze muri iki gihe ariko ubundi Hezbollah itera ubwoba Isiraeli gusumba Hamas n'ubwa mbere Hamas ikora ibintu nk'ibyo yakoze ubu ngubu gusa ikintu mugomba kumenya nashaka cyane cyane nashaka no twagomba kubwira abantu ntabwo ibintu bizaho uko bimeze n'ubwa mbere Isiraeli ihura n'ibibazo nk'ibyo uyu munsi ubundi igihe tuma nahoze mbabwira nsi uberi kubera iki uyu munsi tuvuga intambara muri Isiraeli intambara muri Isiraeli nibwo ikibayo se intambara yabaye muri Isiraeli kuva Isiraeli hashize imyaka 60 haba intambara muri Isiraeli buri munsi bica Palestine buri munsi igituma bitavugwaga no kubera iki nta mu Isiraeli baga wapfuye n'ubwa mbere y'abasiraeli bapfa mbibutse ko uburasirazuba bw'isi usibye Isiraeli hagati mu bihugu by'Abarabu ubundi bindi bihugu byose ni Abarabu nyine abo bavandimwe bahujwe no kuba ari Abarabu ngo buriya ubwo buvandimwe basangiye nabo bamaze kubutahura ndetse biranagaragara ko biteguye kubusigasira hato hatazagira ubatandukanya Dr. Rusa we avuga ko umuvuno nk'uwo kwisobanukirwa ari igihombo gikomeye kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuri zonga iteka ziba zirajwe ishinga no gutandukanya ibihugu kugira ngo ziba arizo zihorana imbaraga kurusha ibindi bihugu ariko ngaho ibihe bigeze isi yatangiye kubabona imboga mu menyo nawe se bagize batya bashimangira ko bakundanye na Afghanistan mu gihe gito bayita mu majye barigendera bagira batya bati Ukraine jya mu ntambara n'Uburusiya ntabwo tuzigera tugutererana mu gihe gito bayita mu menyo ya Putin none se ubwo bazongera kubeshya ndeko bamukunze kurusha mwene wabo bahujwe n'ubuvandimwe murazi bigitangira abantu bose bumvaga Amerika tazaba kuri Ukraine bumva ko ntarimo nabibazaga uretse gihe rimwe nebaza ko Uburusiya bushobora gutsindwa sibyo benshi uyu munsi se Ukraine iri hehe donc Amerika plus iragira des aventures plus niho izagenda igaragara kuko ahantu hose bigize amatentative hari ibintu yakoze itera Afghanistan ngo yagira ngo yihanagure echec yagize muri Vietnam irasubira no muri Afghanistan Yesu ya isheke kuri aho kubanza bazi kwiyubaka ngo urebe
irasubira itangira ibya Ukraine itangira ibya Ukraine ame mutana Taiwan none uhajemo n'ibya Israel ni bibazo biriko biragaragara ku isi ko hari ushanjima bindi ni normal niko isi niko isi igenda hahora ama mutation c'est tout à fait normal Biragoye yuko ari umunsi washira niba ugikurikirana ibibera muri Palestine na Israel udatekereje wibaza uko bizarangira Bamwe bati intara ya Gaza hari igihe kizagera isibangane ku ikarita y'isi abandi batereka reka ntabwo ibyo bishoboka ahubwo ishobora kuzarangiza urugambi ha ukwigenga maze nayo ikitwa igihugu mu bindi Ese ubundi bwo bibaye ikigenga byatwara iki Israel Amerika se yuko twumva ko yamaramaje kutava inyuma ya Israel mu mugambi wo gukubita umwanzi iyo byayigiraho ngaruka ki Iregisere ifite n'imbaraga zihagije nayo nyine yari ukusitiwe suko subwambere iziko kugira ngo ibe hariya nuko babishwa ku mbaraga muribuka iki gihe aho kuyarwanya amezi atandatu hari n'igihe kurwanya iminsi itandatu itsinda rigarabe imbaraga irazifite ariko ifite intere yo kuba yareka Palestine ikaba igihugu iyi ntambara si ugushaka gusenya Israel nta n'umwe ufite intention yo gusenya Israel gusenya igihugu nta n'umwe ufite intention yacyo intention nuko Palestine nayo yaba igihugu nicyo bageraho kandi barabigeraho ubu bizakunda Amerika nayo igomba kubona yuko iri kwirashyira Israel mu kaga ni mu mboni za Dr. Rusa bagirishya hagataho intambara irakomeje amanywa n'ijoro ubwo nateguraga iki kiganiro ubwo naje kumva inkuru yuko ari umuministri witwa Mikai Eliyahu yavuze yuko kuri we Israel abona irimo gutinza urugamba atanga igitekerezo ati Israel ikwiye gufata intwaro kirimbuzi zimwe z'ubukana bungana n'izatewe Yerushalemu na Nagasaki maze bigaterwa kuri Gaza filimi igahita yizinga ityo ntabyo gutakaza igihe abantu bacyumara kumva igitekerezo cy'uyu mugabo bamutwamye bifata ku munwa bati waba umugome waba umugome wa mugabo we kandi byanarangiye bimugizeho ingaruka uko yahise yirukanwa muri guverinoma ya Netanyahu iby'intambara rero buriya nta wabivuga igeno ngo dushimangire ko ejo bizagenda bityo ariko kandi ubushishozi buhesha nyirabwo kugenda igishoboka n'ikidashoboka none we mu bushishozi bwawe ubona ibya Israel na Palestine bizarangira bite bitubwira uko byumva muri commentaire ugira ibihe byiza